Ehe, batu sakwe sakwe. Soma. Kubita ibitoki bya so biri gusaba inyama. Ngwiki? Kubita ibitoki bya so biri gusaba inyama. Nawe za so zisaba inyama sha. Wigeze ubona papa ari gusaba inyama? Uranyumvira sha. Nawe za so zirazisaba. We shashema, nimuze dukora akagoroba k'abana. How are you? None se kukerekeranya n'iki? Kukerekeranya n'ibisanzwe. Waje fa bidi. Man, murongo wa mwibagiwe ko habaye akagoroba k'abana. Akagoroba k'abana. Kutabeshya. Kabaye nyine. Mujye. Man, uri kujya he? Nibagiwe ko habaye akagoroba k'abana. Ese wowe umuyobozi, ubuse tugakorera aha ngaha si twagakora? Ahubwo tugende kugakora kerekeranye n'ibisakuzo. Atu ni nibyo. Nimutuze rero twicare buno, tugiye gukora akagoroba kerekeranye n'iki? N'ibisakuzo. Mutazana ibintu byo kubyica. Tugiye gukina urimo ibihembo, muribaza ngo bimeze gute? Utsinda igisakuzo turamuha umushumi w'inkweto, muri kumva? Noneho uwacishe turamuha inkweto yose. Ehe, batu sakwe sakwe. Soma. Kubita ibitoki bya so biri gusaba inyama. Ngwiki? Kubita ibitoki bya so biri gusaba inyama. Nawe za so zisaba inyama sha. Wigeze ubona papa ari gusaba inyama? Uranyumvira sha. Nawe za so zirazisaba. Ngicyo. Icyo wacetse. Ehe, Shema, nako tugiye kukaca sigo. Shema, sakwe sakwe. Soma. Dore hose arembera n'ibikote biboze inyo. Dore ahubwo na so barajyanye. Wababona? Dore na so barajyanye, wanyagiraho.